Usanga abahungu birahira kuba ngo bagomba gushimisha abakobwa nta kabuza. Ibi ngibi rero byagiye bishyira kuri pressure cyane cyane ab'igitsina gabo, aho batangiye kujya bagenda mu mafarumasi kwitabaza ibinini bishobora kubasupportinga mu gihe cy'ibyo bikorwa. Stay in touch. Boss Kabutura. Stay in touch. Kugeza ubu ngubu rero imibare igenda izamuka cyane. Iyo ngiyo nta yindi, ni imibare y'abakoresha ibinini byongera akanyabugabo cyangwa se byongerera igitsina gabo imbaraga mu gihe barimo gutera akabariro cyangwa se gukora imibonano mpuzabitsina. Ibi ngibi rero bigenda bigaragara hirya no hino mu mafarumasi, aho ibijyanye na Viagra kuri ubu ngubu urubyiruko, cyane cyane rw'insoresore, ndetse n'abagabo bamwe na bamwe bitabira kugura ibi binini kugira ngo babyifashishe mu gihe bagiye guhura n'abakunzi babo. Ibi ngibi rero bitangira kugenda bigaragaza yuko umubare munini w'urubyiruko bagenda batakwa n'indwara zigiye zitandukanye, ariko ntibamenye igitera izo ndwara. Bimwe muri byo rero bishobora kuba bitera urubyiruko izo ndwara za hato na hato harimo n'ikoreshwa ry'ikinini cya Viagra. Stay in touch. Boss Kabutura. Stay in touch. Ubundi Viagra ni ikinini abagabo cyangwa se abasore banywa kugira ngo cyihutishe amaraso mu gitsina gabo, hanyuma kibashe gufata umurego ndetse by'igihe gishyitse. Ibi ngibi rero byashituye abasore benshi n'abagabo gukoresha iki kinini, ariko ndagira ngo turebere hamwe zimwe mu ngaruka iki kinini giteza ku rubyiruko ndetse n'abagikoresha muri rusange. Zimwe rero mu ngaruka ushobora kubona igihe wakoresheje kino kinini ni uko ushobora kumva uribwa mu mutwe bidasanzwe, ushobora kumva uri gutakaza ibijyanye no kumva bihagije, ubwo ngubwo ibijyanye no kumvisha amatwi. Ikindi, ushobora ngo kubona kugira uburibwe mu maso ndetse no kureba neza bikananirana. Ibi ngibi kandi ngo bikurikirwa no kuba ushobora kuba wababara umugongo bikabije, ushobora kubabara mu gatuza bikabije. Ibi ngibi bitera umuvuduko w'amaraso ndetse n'izindi ndwara zitandukanye zerekeye amaraso. Viagra rero si ibyo ngibyo gusa itera, dore ko ngo hari n'izindi side effects itera, harimo nko kuba yagutera stroke, imitsi y'umutwe ikaba yacika bikakuviramo urupfu. Stay in touch. Boss Kabutura. Stay in touch. Mu gihe rero wanyweye iki kinini cyangwa se ibi binini, ngo igitsina cyawe cyangwa se igitsina cy'umugabo gishobora kugira umurego hagati y'amasaha 4 na 6 kidahagarara. Ibi ngibi rero ngo bikaba bishobora guteza ingaruka zikomeye cyane, harimo no gucika kw'imitsi igize igitsina gabo. Bamwe rero mu bagiye baduha ubuhamya ko bakoresheje iki kinini ariko bakarahira ko batazongera kugikoresha, bagiye bahura n'ingaruka zitandukanye zagiye zataka umubiri wabo nyuma yo gukoresha kino kinini. Rubyiruko rero, iki kinini, nubwo ubushakashatsi bwakozwe twasanze yuko ngo iki kinini kijya kinifashishwa ku bantu barwara indwara y'umutima kikaba cyabafasha, ariko mu by'ukuri urubyiruko rwihangishije kujya rugikoresha kugira ngo gishimishe cyangwa se kinoze urugendo rw'imibonano mpuzabitsina by'ako kanya, ariko mu by'ukuri ingaruka zo gufata Viagra ni nyinshi cyane. Nimba rero ukoresha kino kinini, urasabwa kwegera muganga akagusuzuma, akareba nimba umubiri wawe ushobora kuresista icyo kinini, hanyuma akanakugira inama y'uburyo wagikoresha nimba ari ngombwa, nimba kandi atari na ngombwa ukakivaho burundu. Muri rusange rero, Viagra nubwo iba yarakozwe nyine ngo ifashe bamwe na bamwe, ariko inahitana ubuzima bwa benshi, kubera yuko abo byagenewe ngo babikoreshe ntago aribo babikoresha, ndetse n'uko byagenwe gukoreshwa ntago mostly ariko bikoreshwa. Stay in touch. Boss Kabutura. Stay in touch. Ngayo nguko rero, n'ibyo ngibyo twe twabakusanyirije ku bijyanye n'icyorezo cyateye cyo gukoresha ibinini bya Viagra mu gihe igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina cyegereje. Ibi ngibi rero bikaba byaratanze umusaruro utari mwiza hirya no hino mu buzima bw'abakiri bato, kubera yuko bigenda bibangiza gahoro gahoro bo batabizi. Inama rero twabagira ni uguhagarika gukoresha bino binini, ahubwo nimba ufite intege nkeya mu bijyanye n'ibyo gutera akabariro, wajya kwa muganga bakareba ikibitera, hanyuma bakakuvura. Stay in touch, stay in touch, amakuru yo arakisukiranya. Boss Kabutura. Stay in touch.